Previously on Kiss FM. Wajya kureba umuntu ukamwishimira, ukamwana, ukavuga ati: "Uyu muntu nzamuha umukobwa wanjye." None rwose yawe ni agahinda. Kubera iki se? Wabaye iki? Hari uwo washaka guhereza umukobwa wawe se? Umukobwa wahamagaye kuri Kiss FM ngo yaje kureba, urangije ngo uramupepera mu kirahure. Noneho umuntu w'umugabo ugapepera umukobwa waje, uzi noneho abakobwa ukuntu baba bitayeho, ageze saa 3 z'umugoroba uramupepera mu kirahure. Gatama, ko ubabajwe cyane n'uyu mukobwa? Ni umukobwa wawe? Yewe, nashakaga kuzaba umukobwa wanjye. Ewe, ashaka kuzaba umukobwa wawe? Yewe, ndamufite umukobwa muri mu kigero kimwe rwose, neza, mwiza cyane, mwiza rwose, ariko ni kureba n'isi niyo mu Austin ubu nazajya uramupepera akarenga agapepera, bikazarangira uramupepereye no mu gitanda. Eh? 102.3 Kiss FM with Austin, 4 to 8 p.m.